Mwiriwe neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abaho umugisha abarinde. Uhoraho abaho umugisha abamurikishije mu maso he abagirire neza. Uhoraho abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro. Tabasuhuje bana buhoraho, buhoraho abahoreho, nkuko namwe mumuhozaho ubugingo. Tabasuhuje namwe bana b'umubi, buhoraho abababarire, nkuko namwe mutohozaho ikibi. Mu nyigisho zo mu bihe bishize, navuze ku bagabo n'abagore ba nijoro. Muri icyo gihe ntabwo nabivuze ngo mbive imuzingo. Abagabo n'abagore ba nijoro nibo mu Gifaransa bita les incubes et les incubes. Succubus, incubus. Ni ukuvuga rero ni imyuka iza waba uri umugabo ikagusambanya ari abagore, ndetse waba uri umugore ikaza donko ari abagabo ikagusambanya ari umugore, waba uri umugore ikagusambanya ari abagabo. Ubwo buryo bw'ubusambanyi ikikubwira ko byabaye urabyuka ukabyuka ubabara mu myanya ndangagitsina yawe, ndetse ukabona n'ibimenyetso bigaragaza ko wakoze iyo mibonano kandi uba ubibona. Ubwo umeze nk'usinzira ariko urabibona, urabyumva, bikubaho mu buryo bufatika. Iyi myuka umukuru wayo ni umudayimoni witwa Asimode. Uyu mudayimoni Asimode ni umudayimoni ufite imbaraga, ni duc, hari n'umwe wese ndetse ndakeka ari na prince. Kuko hamwe mu nyigisho zimwe twize ko ari igikomangoma cy'umwijima, ahandi twiga yuko ari umutware n'umutegetsi wo mu mwijima. Uyu nguyu niwe mu gitabo cya Tobiya wari wararenganyije uriya mugore Sara akica abagabo be, hanyuma kugeza ubwo marayika yaje kujyana n'umuhungu wagombaga kumurongora agakora Rituel y'isamake, hanyuma uyu mugore akabasha kubona umugabo we ntapfe. Muzasome mu gitabo cya Tobiya muzabibona. Hanyuma uyu mudayimoni afite abadayimoni batoya ayobora, Legion Infernale ayobora, ziza yohereza zikaza mu bantu. Ariko nk'uko duhora tubivuga, nta kibi kiba hano munsi y'ijuru kitari umwana w'umuntu mu mubiri. Ndabahamiriza yuko nta mwuka uturuka kuri Asimode ushobora guca mu muryango cyangwa mu idirishya cyangwa muri parafo ngo uze ugutere wo ubwawo ku giti cyawo. Ntabwo bijya bibaho icyo kintu mu kimenye. Aba badayimoni uburyo bazamo n'uburyo butandukanye aribwo ngiye kuvuga hano. Ubwa mbere ni umwana w'umuntu ubigukora, icyo bita ini malediction tenebreuse, umuvumo w'umwijima, umuvumo mubi cyane. Umuntu akakoherezaho iyo dayimoni cyangwa abo badayimoni, akagushyingiranya n'abo badayimoni. Waba uri umugabo akagushyingiranya n'abo badayimoni b'abagore, waba uri umugore akagushyingiranya n'abo badayimoni b'abagabo, mukajya musambanya, musambana, bakagusambanya, bakakumerera nabi, kugeza ubwo umera nabi, ugacika no kuba washaka umugabo, ugacika no kuko mushobora kuba muryamanye, akaza kubura ibimenyetso by'ukuri musambana n'ikintu, akavuga ati narongoye dayimoni, ntiyite no kukuvuza, cyangwa ati nashatse umugabo ufite amashitani yagiye kuzimu, akagucira imanza ntamenye ko uri umurwayi ukenewe kuvurwa, akaba yanakuvuza. Nuko niko inzira zacu mu buzima bwacu
tumeze ducimanza bitewe n'ubwenge dufite aho bugarukira. Rero inzira ya mbere ni yo ngiyo, ni uburyo umwana w'umuntu ayiguterereza. Ese akoresha iki? Burya buri muntu wese identité spirituelle ye itangirira ku musatsi. Uwo uri we. Buriya nta muntu kwise habe n'umwe uhuza n'undi ku musatsi. Ntabwo bishoboka. Niyo wafata abantu batuye isi bose ugapima imisatsi yabo wasanga buri wese afite ubwoko bw'umusatsi bwihariye buta, ntabwo bijya bibaho ko hari umuntu uhuza umusatsi n'undi. Mu buryo bwo mu mwuka umusatsi ni identité yawe. Aha ngaha n'abakora majyini ruje bagatera ibipande bakoresha n'umusatsi nabo. Rero wa muntu araguhengera arimo gukora mu musatsi muri salon, araguhengera arimo ari umukobwa mugenzi wawe arimo kugusuka wa musatsi ushaje akabutwara uyakogoshe mu misaya mu irugu akabutwara ntunabimenye akagenda gakora ibyo akora. Akoresha umusatsi nyiri hano. Mwibuke ukuntu nigeze kubabwira hano muri Afrika kuva kera hari rituel, nanze kuyigisha kuko abantu hari ibintu njya nanga kwigisha bitewe n'uko mbona maturité y'abantu ikiri hasi cyane, gukura kwabo mu mwuka akaba yakurura ibintu uko yiboneye byamugira nk'ingaruka ati ni mwarimu. Ariko ubundi hari uburyo umwana ukivuka ufata umusatsi we ugafata inzara ze ugafata ndetse n'uducajwe gutyo, hanyuma ukabivanga ukabitwika, hari uburyo ubikora ukavangamo n'imiti runaka ukabimusiga, ukabuzi neza ko mu buzima bw'uwo mwana nta muntu ushobora kuzamura gaciye mu nzira y'umusatsi. Ukabuzi ko icyo ngicyo kirangije. Burya ababyeyi b'Abanyafurika bazi ibintu, n'abahanga ndabemera cyane, n'abahanga kandi babikora mu rukundo, n'ababyeyi gusa nta n'ahandi wababona. Ariko ubu ngubu imyemerere ifunganye yatubwiye ko ibyo byose ari imihango ya gipagani, ukagenda ukajya ku mukeka ugasenga ukahapfira n'umwana agapfana ugapfana sagapfana uko barizeraga baremeraga. Nibyo mutahira. Iyo ni inzira ya mbere mvuze umuntu akabiguterereza mu bugome bwe mu gihe cye mu murari arimo, akakoherezaho umuvumo w'umwijima akagutwara umusatsi akaguterereza. Ibyo turi burebe ritwere yabyo. Indi nzira abantu batajya bibuka neza, abantu bakunda kwiyandarika bakambara ubusa mu byumba babonye, yaba ari mu nzu akaryama yambaye ubusa ku manywa, hari amasaha runaka imyuka iba itembera hano, hanyuma ya myuka ikaza ikamwitegereza. Ikintu cyitwa ubwiyandarike abantu bakunda kugira ni ikintu kibi cyane. Nunabona umuntu ukunda kwiyandarika ajya umenya ko nta muntu ufite. Uko bimeze inyuma ku mubiri niko bimeze no mu bwonko no mu mitekerereze, ntibazakubeshya. Ni nk'uko n'imyambarire y'umuntu ikwereka uri uwo ari we. Rero kwa kwiyandarika ya myuka izite, iyi myuka mwibuke ko nababwiye ko idashobora kugaba igitero ku muntu. Iteka ifite uyizana, iteka. Wa wundi wiyandarika akambara ubusa, hari amasaha yambaramo ubusa bikaba akamenyero ya myuka ikageza kumureba. Noneho hakazagira nk'umukozi akoresha mu rugo w'umusore akajya murunguruka yambaye ubusa, umusore akajya kwikinisha. Muri kwa kwikinisha wa musore akikinisha akurira ishusho ya wa mugore yabonye wambaye ubusa mu cyumba hariye, wicara nabi, wisiga amavuta ari mu cyumba irido ibonerana, ukora imibonano amarido abonerana bamureba,
hanyuma wa mwana mu gihe yikinisha akikinisha kurira ishusho ya wa mugore. Ubwo muri uwo mwanya wa mwana arimo ararema entité umwuka cyangwa ararema egregore y'umwijima izajya imufasha kuryoherwa muri ya mibonano yikorera ku giti cye ukikinisha. Iyo egregore wa mwana uko abonye wa mugore ahita mutekereza muri ya nzira y'ubusambanye wa mwana akaba ayi projecte kuri wa mugore direct aho ngaho ni attaque par la pensée. Donc ni projection de la pensée ya wa mwana wikinisha w'umuhoyi cyangwa se ashaka no kuba umwana w'umukobwa wikinisha ari bashebuja cyangwa abonye imibonano ya shebuja na nyirabuja hanyuma akikini cyangwa akaba afite umuntu n'ibintu byinshi akaba afite umuntu nakora aho ngaho yikinisha atekereza noneho uko amubonye akamubujwe akajugunya igitekerezo cyo kwifuza ubusambanye areba wa muntu akavuga ati dore uko nameze hanyuma akaza kubikurura akaza kwikinisha avuga ati kwa kundi yari ameze aho abarimo kurema egregore mu bintu kuko burya kwikinisha ni ikintu gikomeye abantu batajya basobanukirwa tuzabyigaho by'umwihariko. Iyo ni inzira ya kabiri habe ku mugabo habe ku mugore umukobwa ashobora kwikinisha gutekereza umukobwa ashobora kwikinisha atekereza umuhungu ashobora kwikinisha atekereza umukobwa cyangwa umugore. Hari inzira ya gatatu y'ababyeyi hari inzira ababyeyi bakoramo ibintu umubyeyi w'umugabo akaba afite isiri y'uko yasezeranye n'imyuka runaka ko azayiha umukobwa we akayibera umugore akazafata umusatsi na nyina atabizi nyina w'umwana akayijyana akayikoresha ibyo bintu cyangwa se umugore akaba ari bubikora. Ibyo bisa nka bya bindi bya mbere ariko naho biturutse ku babyeyi mwene uyu nguyu biba bigoye kugira ngo bizagire uko bigenda. Hari gukira kwe biba bikomeye kuko iteka ahora ari kumwe n'aba babyeyi iyo yivuje ajya kubaha raporo ati nivuje hari umwumvura gutya na gutya umubyeyi akongera akaba umutwara. Niyo mpamvu hari ibintu hari ukuntu ubwira umuntu uti wakwirinze abantu bafamiye ukabanza ugakira ukabona we ari mu bintu bimeze nka filimi nta kintu bimubwiye ubu ngubu ugasanga urimo uramutaye igihe gusa muramutaye igihe aragutesha igihe ahubwo akakubaza ngo ntakira kandi amabwiriza umuha kuyakurikiza byaramurangiye ararogwa na se cyangwa ararogwa na nyina cyangwa ararogwa n'abavandimwe be cyangwa ararogwa n'undi muntu ugenda muri famiye. Ubundi buryo rero nanone nubuye hari ukuntu wowe ubwawe ushobora kwiha bya bintu mu kwikinisha kwawe ukabihamagara iyi myuka ariko yo iza iciye muri iyo nzira n'indi myuka yo muri ba astral idaturuka kuri asimode ni itandukanyije rero aho ngaho ya asimode abademoni ba asimode bo haba habanje kubaho igihango umusatsi wa victime umusatsi wa wawundi ubirenganiyemo umusatsi we bawujyanye abademoni ba asimode bo niko bakora ariko wawundi wikinisha we afite indi myuka yindi yo muri ba astral yaguye mu busambanye ya indi myuka myinshi cyane igendera muri izo nzira itari ya asimode irahari ahanga hapi hapi komeye kuyimuvura kuko igicumbi cyayo ni mu bwonko bwe bwite hari n'uyiha rero hariho n'uburyo n'umuntu akundwa n'igini rikamukunda bakavugana ati igini rikamubwira ritegewe nzakubera umugabo nzaguha n'ibyo ushaka ariko uzakurikiza ibi n'ibi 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 cyangwa nzakubera umugore ndagukunda ariko uzakora ibi n'ibi nkwemereye umugore umwe uzaba ari ushaka ariko tuzabyarana umwana dukoresheje n'uwo mugore umwana azavuka ari debile nicyo kizakubwira umwana wanjye azaba ari debile kuko ntagaruwe igisi avuze yavuga byinshi agomba kuba debile kugira ngo abantu batazamenye ibyo ari byo nuko uwo mwana akaba ari debile akaba ari mu rugo abantu bakabirwa ibyo ari byo ni nk'uko n'abantu bagira imyukazanya bingi bindi bintu ugasanga muryango ari mwama debile bitewe n'impamvu runaka. Uyu munsi rero ndagira ngo turebe abantu bafite iyo myuka
ibasambanya babe abagabo babe abagore ariko barayitererejwe n'umuntu barabatwaye umusatsi bitihise ari ababyeyi babi bakoze ariko kabuzi yuko uzirinda abo bantu mu gihe uri muvurwa ugira ngo ibyo bintu bikuveho irinda abantu bose Niki gituma umuntu wese aza agushoka mu mutwe niki gituma ujya kwiyogoshesha imisatsi yawe ukayijugunya ubonye niki gituma urangara bigeze aho ngaho wabaye iki urarinda urwaruka rinda upfa utyo niki gituma utakwirinda abantu nicyo babonamo kizima gituma ubagwa inyuma tugiye kureba iyi rituel bisaba kuyikurikiza itegeko ku itegeko n'isengesho birimo bisaba kurikurikiza ibikoresho birimo bisaba kubikurikiza iteka umuntu akora rituel atakubwiye hanyuma rituel yamara kuyikora akakubwira ngo nakoze rituel ntabwo yakubwiye ngo umubwire uti aho ugiye gukorera rituel ubwaho wagombaga kubanza kuhasukura ubwaho wagombaga kuhasukura inzu ugiye gukoreramo rituel icyumba uryamamo wagombaga kugisukura ibyo bintu by'imyenda binaga naho ngaho byabaye iminuko birahakora iki ibyo bintu biri mu mavarisi bihamaze imyaka n'imyaka birahakora iki ko bibika imbaraga mbi kira kigega mubikamo ibintu bishaje niba bishaje mutazabikoresha ubibitse mwiki wasohoye imyanda ugatwika uti ndashaka gufata imyenda ishaje ngo nzayiha abakene ibyo ngibyo ntashimwe uzabibonamo kuko igishaje utanga nabo uzahabwa igishaje nushaka guha umukene muhe ibintu bishaje aho gufata ibintu bishaje ukabiha umuntu ibyo ngibyo sinzi iby'uburimo rwose niba ugiye gukora rituel ushatse nubwo kuboneka biba bigoye wangisha inama nkakwibutsa gusukura aho ugiye kuyikorera kubanza koga bisanzwe wowe ubwawe imyenda ugomba kuza kwambara ukambara umwenda mwiza w'umweru umaze kuyikora umaze gukora rituel ukubisemo imyenda wari wambaye ejo bundi uri musambana ubwenge bwawe buri hehe umaze gukora rituel ukizemo umwenda wari wambaye ejo bundi ukora minda umaze gukora rituel ufashe inkari ugaburira umugabo wawe uzishyize mu biryo uramuhaye kandi ukoze rituel umaze gukora imibonano n'umugore wawe utongereye ibintu umaze gukora imibonano n'umugabo wawe utongereye ibintu waragize ugakora rituel mujye mugerageza mubanze mwiyeze mu mubiri mu magambo mu bikorwa muri roho no mu bugingo mweze n'ahantu mugiye gukorera rituel hanyuma rero tugiye kuyitangira ikibihango twabirebye ikintu cyangwa mugomba kumenya ni uko iyi myuka mibi ya asimode inzira icamo ni y'umusatsi rero uko wabyivura ubwawe nuko icya mbere nakubwira kugenda ugashaka inkono silivupure inkono mute tuzayikora hehe abari mu Rwanda muzayishake n'abari hanze mu bihugu bya Afurika mwayibona munateza imbere abo ngabo bazibumba rero inkono impamvu yayo inkono igira energi z'ubutaka zikiri netre nziza cyane kandi nawe ukeneye ibyo uri butekemo birazamo n'imbaraga z'ubutaka zibumba ibumba rigira imbaraga rikaze cyane zikaze donc ibyo uri buteke muri ya nkono ugiye gukoresha ya rituel biraza byiyongereyemo imbaraga zikomeye ariko nufata isafuriya ikintu kiba mu isafuriya ni iki n'aluminiyumu urya n'uburozi abazungu bashyize mu isafuriya kuburuzi buri cya bya bintu ugiye guteka mu isafuriya biraza efikasite yabyo imbaraga zabyo zagabanutse kubera aluminiyumu
rero abantu bari muri Afrika mugenda ugenda ugure inkono yajyamo nibura litero enye z'amazi uteke ibyo ndi bukubwire gushyiramo urangiza ubikarabye. Hey, agakono k'igisabiko kera kabagaho. Ikindi niba ubahanze aya masafuriya abazungu bayakoze kugira ngo atumare, ariko hari amasafuriya akozwe muri titanium. Nigeze kuyabona ashaka kuyagura package imwe, hariho package ya miliyoni 7 indi ari ya miliyoni 15. Isafuriya utekamo inyama zigashya nta mazi ushyizemo, kandi zikaba zidashobora gushirira. Utekamo ibiryo nta mazi utekamo isafuriya za titanium nziza cyane. Abari buraya nimugerageze mugure amasafuriya ya titanium, kuko izo safuriya ni safuriya ushobora guteka imyaka 50 itarasaza. Iyi myaka 50 izo safuriya zirimo n'uburyo uteka mu birayi utabihase, agashishwa kadafite vitamine ukaza kubasha kugakuraho, ariko izindi vitamine ziba mu gishishwa zigasagara kukirayo ukazirya. Ubu ngubu ntabwo mubyumva, ariko mu minsi iri imbere niba abahinda kubera izo nkingo, dore ko ubu ngubu biraje nuko kwa cyenda muraje mu byine se kategori, niba abahinda mu kora izo nkingo za COVID hari byinshi muziga uretse muze mureba gasohokamo. Rero abari buraya mwagura isafuriya za titanium, niba ufite n'umuntu mu Rwanda ukamugurira isafuriya nk'eshatu ukazimwoherereza. Ubu mukuri ikintu kitagira uko kingana, imyaka sigaje kubaho ntiyongere kurya uburozi bw'amasafuriya. Uramwoherereza imodoka agenda amara igisenze agere barangije. Hoya, mwohereza isafuriya kuko ibisigaye ni ukurya agategereza iminsi. Ariko arye neza nibura. Hanyuma rero urashaka inkono. Ikindi nubura inkono, ubwo ndavuga ku bafite ubushobozi bukeya ntabwo mbyirengagiza, mukoreshe isafuriya. Ariko noneho ufate ibyatsi ndi bukubwire ukore byinshi kugira ngo ibiza kwangizwa na aluminium mu isafuriya hagire igisigara. Yego. Ibyatsi uri bushake rero. Ibyatsi bya mbere urashaka bazirika. Iyi bazirika byaba byiza uyibonye ikiri mbisi. Urashaka citronelle. Citronelle ndo vuba mu Kinyarwanda ari umucyayi cyaje. Urashaka n'indimu citron. Urashaka n'umunyu w'inyanja. Nibyo bintu bine. Bazirika, citronelle ariyo umucyayi cyaje na citron, indimu, citronelle na citron biratandukanye. Citronelle ni umucyayi cyaje, citron ni indimu, hanyuma sel de mer ni umunyu wo mu nyanja. Urabigenza ute rero? Urafata urushyi rwa bazilika, ufate urushyi rw'ibyatsi bya umucyayi cyaje citronelle, ufate indimu, ufate indimu nibura ebyiri, hanyuma ufate ibyiko 7 by'umunyu w'inyanja ubishyire muri litiro enye z'amazi cyangwa 5 ubitogose. Numara kubitogosa uraba wamaze gusukura mu nzu, uraba wamaze kwisukura, wamaze kwiyuhagira bisanzwe, kwiyuhagira bisanzwe ariko utisize amavuta. Nurangiza bya bintu urabikaraba uhera mu mutwe umanura, kandi mu musatsi ku bantu b'igitsina gore silivupure iyo misatsi ibategeka ntimufure mu mutwe bira ntabyo burimo rwose. Ese iyo umaze ukwezi udafura mu mutwe ngo washyizemo ibisuko, iyo umaze ibyumweru udafura mu mutwe haryo kuba wumva umeze ute? Ndakubwiza ukuri ko vous trimbalez une mère de tonnerre. Donc uba uhetse bavandimwe, uba uhetse ibintu biruta ibyo muri wese nk'inshuro 15.
kubaho uri umudamu udakaraba mu mutwe ngo nibisuko uba wiroga. Rero urafata ibyo byose nkubwiye bazirika yuzuye urushyi mu cyayi yuzuye urushyi ibibabi byayo indimu ebyiri biko birindwi by'umunyu w'inyanja bishyira muri litiro enye cyangwa eshanu bitogote bimara gutogota bitereka biba akazu yazi ubisuke mu mutwe umanura usuke mu mutwe umanura hanyuma ucengeze intoki mu bisatsi cyane ku buryo mu mutwe uhajagajaga ayo mazi agatembamo hose ubyiyuhagire bimanuke umubiri wose wikukunyure n'ibyo bintu wikukunyure mu buryo bufatika nurangiza rero kuba afite imisatsi myinshi ushobora gufata isume byaba byiza ukoresheje isume utari wakoresha na rimwe mu bintu byawe by'umyanda n'ibiki ugakoresha agasume keza k'isugi ugasa nk'utsindagira ku mutwe gake gakeya kugira ngo amazi yo gukomeza gutemba amazi yo gukomeza kugutembaho ava mu mutwe ariko ahandi ku mubiri uramenye ntiwihanagure ureke bikumireho ariko ukemara gukaraba muri iyo nzira dore isenjo uri buvuge Par la puissance de Dieu, Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, par la puissance de la terre-mère, forte puissance de la terre-mère, par la puissance des quatre éléments de la nature, l'eau, l'air, la terre et le feu, je retourne le mal à son envoyeur. Que le mal qui m'a été envoyé retourne à son envoyeur, que je sois délivré à jamais par la puissance des quatre éléments de la nature, la puissance de l'eau, de l'air, de la terre et du feu, par la puissance de Dieu le Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, par la puissance de la terre-mère, forte puissance de la terre-mère, je retourne le mal à son envoyeur, que la justice soit faite et que je sois délivré pour toujours. Kubw'ubushobozi bw'ubutaka butubyara mu mubiri ubushobozi bwinshi bw'ubutaka butubyara mu mubiri mama utubyara mu mubiri kubw'ubushobozi bwa elema enye ziba muri natire arizo amazi umwuka ubutaka n'umuriro nsubije ikibi kindiho kuwakinyoherereje ikibi cyanyoherejweho gisubire ku wacyohereje hanyuma mbohoke iteka ryose kubw'ubushobozi bwa elema enye arizo kubw'ubushobozi bwa elema enye za nature arizo amazi umwuka ubutaka n'umuriro kubw'ubushobozi bw'ubiteka ushobora byose waremye ijuru n'isi kubw'ubushobozi bw'ubutaka mama utubyara ubushobozi bukomeye bwa mama utubyara ubutaka nongeye gusubiza ikibi kindiho uwakinyoherereje ubutabera bukorwe hanyuma mbohorwe iteka ryose hanyuma warangiza ukavuga ngo ainsi soit-il iri sengesho urarivuga inshuro eshatu Rituel yawe irabirangiye nujya kuryama uravuga zaburi zisubiza hari zaburi zisubiza ikiri woherejweho kuba cyoheje
hari Zaburi ya 54 urayivuga karindwi, Zaburi ya 62 urayivuga karindwi, Zaburi ya 64 urayivuga karindwi. Hanyuma niba wumva Zaburi utayivuga, ujye mu idini usengeramo bakuvure. Hanyuma rero hari uburyo ushobora kubura bazilika, ikunda kubura. Njyewe akenshi nkunda gukoresha croûte de girofle, abo navuye hari akakiri murabyibuka, nakoresheje croûte de girofle, nakoresheje umukecayi ntawo nayifite, nakoresheje ibindi, nakoresheje undi muti. Ariko ubundi mushobora gushaka croûte de girofle, mushobora gushaka umucyayicyayi ariyo citronel, mushobora gukoresha sel de mer na citron n'indimu. Donc umwanya wa bazilika ushobora kuyisimbuza croûte de girofle. Croûte de girofle igira imbaraga cyane, igira imbaraga cyane, igira imbaraga cyane. Rero akantu mugomba kumenya, iyi rituel iteka ikorwa mbere ya prenerine. Ni ukuvuga ngo iyi rituel ugomba kuyikora mu gihe cya nuvelirine. Igihe cya nuvelirine wayikora, ariko igihe cya prenerine wayikora mbere yaho gatoya. Mbere ya prenerine nibwo wayikora, ari ni ukuvuga igihe cya nuvelirine wayikora nta kibazo. Hari akandi kantu ngiye kubabwira. Abantu mukunda gukoresha uburashi muzi parfum yitwa eau de cologne. Iriya parfum ya eau de cologne iba hari muri kime, muri rayon ibamo ama parfum. Hari parfum ya eau de cologne bien-être ni kwiba yanditseho ya icyatsi ya vert. Hariho ikoze muri verivene, hariho n'izindi zijya ziza zanditseho Mont Saint Michel ijya gusanikwa. Iyi ya Mont Saint Michel urayifata ukayivanga na eau de cologne ya verivene y'icyatsi, hari n'icyatsi kibisi doko y'ubururu. Ubonye y'icyatsi cyangwa y'ubururu wazikoresha, ariko ingi ya verivene wayivana n'iyanditseho eau de cologne Mont Saint Michel. Hanyuma rero ugafata amazi ashyushye ugashyiramo ibitonyanga bine bya verivene, by'iyo parufe ya verivene n'ibitonyanga bine bya Mont Saint Michel. Hanyuma ayo mazi yamara kuba akazuyazi, donc ibyo bitonyanga bine bine ubishyira mu mazi ashyushye yatuye, warangiza ukareka akaza kuba akazuyazi, hanyuma nayo ukaza kuyakaraba. Iyo parfum eau de cologne ikozwe muri verivene, niyanditseho eau de cologne mont y'umusozi Mont Saint Michel. Ni parfum ebyiri wakoresha mu mwanya w'ibi ngibi biri hejuru. Izo parfum nkunda kuzigura, hariyo naguraga 11, hari imwe indi nkayigura 15. Iyo ya Mont Saint Michel ntabwo muri kimwe nayibonye, ariko bashobora kuzayizana mwazajya bimukana ababwira bayibazanira, n'abantu n'abavandimwe bazajya bafasha muri kime hariya, cyangwa mukajya muri Fururepu mukababwira. Bari abantu badufasha mu muryango nyarwanda ku buryo bitugiraho ingaruka nziza, tukabonamo ibikoresho dukenera. Nuko rero mu gihe ubonye udufaranga washaka n'izi parufe ukadukunda kuzikaraba, uba ufite uburyo urimo wirukana ya myuka ntizongere kugaruka. Niyo mpamvu ubona nk'iyo parufe iba igura ibihumbi 12 atari iyo kwisiga gusa. Hari igihe umuntu ashobora kumva uyihumura akavuga ati uno mugabo ni igihehese kintu kigira iyi parufe n'ibiki, ntamenye wenda ibyo urwaye cyangwa ntamenye ibyo wivura. Ni uko nguko abantu duca imanza nyine n'abo ngabo turibo, ariko iravura kandi ivura neza. Ngaho rero ngiye ritwere nashakaga kubaha, n'abandi bumva bafite imyaka imyuka n'imyaka bibagendaho n'ibiki byose mwayikoresha, ndetse n'abantu bakunda kugira imyuka ibavugeramo imbere
mukumva hari imyuka ibavugisha igira gute burya muba mwaratashywemo mu buryo bukaze kandi hari impamvu wenda ntihari bivugire hano cyane cyane ko mushobora kuba mufite muri abagabo abagore bakabatoroka cyangwa abagore bakaba bayifite abagabo batibireka si byiza ariko ni uburwayi nk'ubundi kandi buravurwa kandi abantu benshi burya bafite imyuka bagendana batabizi ngayo nguko rero bana buhoraho iyi rituel ibagirira umumaro muyikoreshe mwibuke iki kintu cya prenerine ntimuzayikore ari igihe cya prenerine silvu pre muyikora mbere mu gihe cya nuveririne nuveririne ni cyagiye haba hari ukoze ariko kutagaragara ahubwo bwaca mu gitondo ukakubona hejuru ariko nijoro ko hari guhari kutamburitse icyo gihe imirasire y'ukoze ntabwo iba ikugeraho tuzabyiga neza impamvu nuko yabimeze ngaho bana buhoraho ni mwivure biteka ibindi abarinde.